Gute uzambara nkuko nambaye gute? Umva maneke, reka nkikidumba hari ahubwo ngo mwitereze staff zirenze. Staff zaga warangiza ukaza umbwira uzasa nanjye ngo none yari kuyaguha ataguhambitse izi musazi ntamwe nshaka z'ibigoryi. Iriya mbwira cyagushyira mu mandazi niyo wabijya Tazana ibintu by'imifefeko n'imikino, ntabwo uri bunkire. Urabona kiriya gikobwa gifite iminwa wagira ngo ni agasozi ndani, na kiriya kindi gifite amanywa wagira ngo nakibonye, buriya ndimo kugikamera neza. N'imbarizo z'abakiga. Nakibonye. Kiriya gifite iminwa, cyo gifite amanywa arimo kwizunguza ukuntu. Aha, biriya bidedera. Nakibonye birimo kugenda byigira gutya. Ewa na ugiye gucamuka ugenda ugikumaze, ubundi uhita ukibwira ngo uriya mutipe aragushaka. Byonyine umva urabikora uterera. Ukuntu ndabikora byo ni danje. Nyereka nyine uragenda. Agenda nizwengereje nk'iniga. Ewa na wijwengereza gutya. Ewa hita nyikoma ku bici. Nimara gukoma ngo ati ngira iriya niga yanjye. Ongera ubikore ndebe. Gutya. Abibonye? Ewa na. Kandi kabisa. Okay. Irukanka se. Ibintu by'ibikoni byongeye kuzabivaho. Ntabwo nakwitegereje. Rafurere wanjye arimo kugushaka arahetse. Oh mana we. Ariko abana b'iki gihe babayemo. Nubwo icyo kumba usigaye umeze. Okay. Kurasana izo mbiri nanjye nagasigarana n'iyigenge yawe ndimo kwirasiriza staff. Uri kwisatse mama. Nguzo genge nguzo staff. Asa ntabwo urimo kumva ikintu ndimo kwirasa. Ndi muri rasa hese. Asa nakubwiye ngo nakubwiye ko garafura yanjye arimo kugushaka. Genda muvugane nanjye nsigare ndikuvugana n'irenge yawe. Garafura wawe sariye. Derarara epfo tumanuke mbanze njye kumukorera. Nuko mani ntukasa n'ubwo wasanga ari naka. Shareka ngere nyine ndaje. Shyira ubugade kweri bwawe hasi mpora mbikubwira. Aho ntabwo nagusiga gutyo. Waranjye ameze gute? Kubona uri fresh. Urema neza pe. Ariko mama boss yemeraho ntabwo urimo. Ntabwo ndimo none se niba boss watanyemera njye ntabwo we wanyemera. None se. Nizere ko bakumbwiye ariko pe. Ewa. Oya ariko wambwira ikintu wanshakira. Ikintu nagushakiraga ni imbere zawe zikunze. Imbere se ni ibiki? Mbese ko utangiye kuzana amatatizo? Imbere ni ibiki? Matatizo? Ntabwo bagushonesheje se? Banshonesheje? Mbese yari ari kurya? Ako we wacimye kuki utigeze umusonesha? Ntamushonesheje ubwo ntabwo yumvise ikintu ndimo. Oya ariko wambwira ikintu wanshakira. Ikintu nagushakiraga ni imbere zawe zikunze. Imbere se ni ibiki? Mbese ko utangiye kuzana amatatizo? Imbere ni ibiki? Matatizo? Ntabwo bagushonesheje se? Banshonesheje? Mbese yari ari kurya? Ako we wacimye kuki utigeze umusonesha? Ntamushonesheje ubwo ntabwo yumvise ikintu ndimo. Ntabwo aba yabyumvise. Ese uragenda ujyayo mama. Dore nguyu ntamukuki. Mbese mbese noneho byagenze. None se biki? Njyewe nashakaga ko mumbwira ibyo mwanshakiraga nyine nkigendera. Nari murekeye. Kuki utawamushonesheje? Ntabwo namushonesheje ariko nta n'ikibazo. Ese ntabwo wazumvise mani za staff? Ubundi nyine ntabwo staff ntabwo mbizi. Ngiye ikintu mbashaka nyine ubwo. Ikintu cyo bashaka se ntabwo uba cyumva mani? Kunsutsu se ni ibi? Kunsutsu. Niko bagiye. Nyine wowe reka ndebe basi nimba uzifite tu. Ntabwo nzi. Ngiye kureba nimba amayinite arimo neza. Ewa na. Mureke njyewe nigende. Oya amayinite nimba arimo neza arakora se. Oya. Njye reka ngende. Oya. Dore undi mwana yandindiriye yambuye. Nta gikora pe mani. Ikibazo cyo ntabwo burimo kuzumviza staff. Muhobere neza ariko umugo mu gatuza bya Abraham ntabwo ubibibona. Ntabyo wamenye. Mba numiwe. Wumiwe iki? Mba numiwe pe. Wumijwe n'iki ubwo hagati? Nkubonye ukuntu wigiraga warangiza ukaza umbwira nshaka kwambara nkawe, nshaka gusa nkawe. Uzasa nanjye ngute utari gukora akazi? Wanze amafaranga. Oya, yazaga akagira. None yari kuyaguha atagukozeho. Oya, atabonye iryo tako ryawe. Oya pe. Ngo hoya pe. Iguma nyine muri ibyo bitambara byawe. Uzambara urukweto rwiza nkanjye gute? Uzambara nkuko nambaye gute? Sha. Ntago mbizi. Komeza nyera na kariya kagabo kawe k'agakarani kajya kirirwa kakwambitse izi musazi n'ibi ngibi byose n'ibyo bitambaro umeze nk'umusazi. Nimba nawe ari ibyo byawe ntabwo uri inshuti nziza. Nanjye ntabwo nta nshuti ntamwe nshaka z'ibigoryi. Mva manekere kidumbari. Izi bintu aba yigira uri aba yirimo kwisabya mu bantu agira ADPR kariya gakarani kazagufasha. Kandi karake umva manekere kidumbari ahubwo ngo namwitereze staff zirenze. Staff zihe rero? Kwambwiye ko sobuja atanyemera staff ugiye kuntera ni staff none ngiye kugutera zo zirarenze. Boss wawe ari hehe rero? Ari haruguru ubwo ducomeye ko gatoya tuhita tumugeraho. Ntabwo ubundi uwo boss warase wabanje gutuma munca amazi ahembwa ngahe ku kwezi? Amafaranga yembwa nta n'ubwo ipusi yanataruka. Ntabwo yayataruka. Ushobora gusanga ijipo nambara yamurihira inzu. Ehe 400 twagiye ahubwo. Nuko twihuse. Twihute.